Reka ngusuhuze wowe udukurikiye nonaha, ukaba ugiye kugira uruhare mu gusubiza iki kibazo twanditse, nawe turebe ko uzi imibare. Niba utayizi, uhite wicara wige, ubundi urahava usobanukiwe neza uburyo imibare ikorwa. Hano hari ikibazo kigira kiti: 1 uteranyijeho 0 uteranyijeho 2 ukuyemo 4 ukubye 0 ugateranyaho 1 ukagabanya 1 bingana na kangahe? Igisobanuro TV across the land. Together we rise, together we see. The future is bright with Igisobanuro TV. Iki kibazo kiroroshye kandi kirakomeye, niba warize imibare neza uyumva uragisubiza, ariko nanone niba utumva imibare kirakomeye. Ntaravuga, banza umbwire uko ubyumvishe. Reka dutangire ubundi dukorane iki kibazo. 1 uteranyijeho 0 bingana na 1. 2 ukuyemo 4 bingana na minus, ingana no gukuramo 2. 0 uteranyijeho 1 bingana na 1. 1 uteranyijeho 2 uteranyijeho gukuramo 2 ugateranyaho 1 bingana na 2. Oya, bingana na 0. 0 ugabanyije 1 bingana na kangahe? Iki kibazo kugira ngo ugikore neza hari itegeko ry'ibwiriza tugiye kwiga. Hari itegeko bavuga ngo ni niba utazi ibi bintu biragoye ko uzigera ukora imibare. Biravuga ngo ni multiplication hakabaho division, addition, soustraction. Ibi bintu niba utabizi biragoye ko wasubiza ikibazo icyo ari cyo cyose. Gukuba, kugabanya, guteranya ndetse no gukuramo. Iki kibazo cyacu reka tugikore muri ubu buryo. Turebe, hari imibare guteranya, gukuramo, gukuba no kugabanya. Bavuze ko duhera mu gukuba. Gukuba umubare urimo ni 1, 1 uteranyijeho 0 ugateranyaho 2 ugakuramo 4, 4 gukuba ukubye 0, aha tuga entre parenthèse, guteranyaho 1 ugabanyije 1. Turabanza tuze division, multiplication, division. Ubwo turaza hano tuhashyira entre parenthèse, nituraza tugaruke nanone hano tuhashyire entre parenthèse. Tuze tuvuge ngo 1 guteranyaho 0 guteranyaho 2 gukuramo 4 ukubye 0 ni 0, sibyo? Guteranyaho 1 ugabanyije 1 ni 1. Nitureba tuze tuvuge ngo 1 guteranyaho 0 ugateranyaho 2 byitwa 3. 3 ukuyemo 0 ugateranyaho 1 bingana na 4. Ubwo igisubizo no. Ubwo igisubizo cyacu hano naho turaza dushyiremo entre parenthèse. Tuvuge ngo 3 gukuramo 0 bingana na 3. 3 niduteranyaho 1 birangana na 4. Ubwo cya gisubizo nituvuga ngo 1 guteranyaho 0 guteranyaho 2 guteranyaho gukuramo 4 ukubye 0 ugateranyaho 1 ukagabanya 1 birangana na kangahe? Iki gisubizo kingana na 4. Niba nawe wumvaga ari uko byagenda, ari iki gisubizo wari wabonye, andika muri comment wandikemo yes. Niba nanone atari uku wari wabibonye, ubwo uricara wige umenye ko utazi imibare. Imibare yacu ni akagaruka kandi kungurana ubumenyi mu mibare. Ejo nzabazanira ikindi kibazo, ubundi urebe. Ibibazo biba byoroshye ariko nanone iyo ubikoze nabi bishobora kukugora. Njye ndi Boni Fresh, iyi ni Igisobanuro TV.